Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Muhizi Anatole, nkaba ndi inkeragutabara, nkaba narasezerewe muri 97. Ikibazo mfite ngifitanye na BNR n'ikigo cy'ubutaka. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika naguze inzu mu mwaka wa 2015, nyigurira imbere ya noteri w'umurenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Inzu naguze nari yari ifite ibyangombwa byose, ndetse bampa n'igipapuro cya RDB ko atari ingwate, ndetse n'ikigo cy'ubutaka noteri w'abanyemerewe kugura ko nta kibazo inzu yari ifite. Nyuma ibyangombwa bijya muri imitasiyo, abo twaguze kuko ngo yakoraga muri BNR ngo nuko ngo yiba BNR. Noneho BNR irangije ibuza ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuva 2015 mba muzo ntabwo hamwumvise ngo Beneri ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa ngo naguze n'uwo muntu wari umukozi wabo yarabibye. We yari umukozi wa Beneri? Wa Beneri witwa Rutagengwa Jare. We arabiba ngende, ariko naraguze mfite n'impapuro za RDB ko izi atari ingwate, ngurira muri leta nyine nk'uko babidusaba. Birumvikana? Yego. Hanyuma ngo Beneri ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa. Kuva 2015 Nyakubahwa Perezida amaze gutanga amafaranga aruteho naguze inzu. Beneri ariko ijya muri kubuza abantu ijya mu kigo cy'ubutaka gute? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'ikibazo mwaragikemuye Musanze, mu gihe uwitwaga Dr. Rivera aravuga ngo iminsi itatu inzira aba yatwanditseho. Nyakubahwa Perezida kuva icyo gihe na n'ubu nkaba nabasabaga ko rimwe mwanyemura ikibazo, kuko n'ubundi abo mu kuva icyo gihe n'ubu ntabwo byakozwe. Mumpa Nyakubahwa Perezida barushwa imbaraga na Beneri baragenda, ahubwo bakambwira ngo ninjye gusenga ukagira ngo umuntu udasenga akwiye gutwarwa ibyo. Abayobozi bose bo muwe nayo yumva ibibazo byanjye akumva ndarengana, akambwira tugenda ujye wiragiza Imana. Itonde, itonde, vuga buhoro. Abayobozi warebye ninde nande nande babwiye Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abayobozi b'akarere ka Kamonyi bose barabizi. Urwego rw'umuvunyi rwasuye ko aho inzu iri ku Ruyenzi rumbwira ko iminsi itatu ibinyanditseho ikibazo cyanjye n'abadepite bashyizeho komisiyo. Komisiyo irambwira ngo iminsi ngiye kiraba gikemutse, nta muntu n'umwe utakizi, ari uwo Dr. Rivera mwagishinze nawe yarambwiye ati iminsi itatu birakemuka, nawe bukeye arambwira ati ni ukwiyambaza Imana. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbaye ntasenga bwo natwarwa ibyanjye? Ibyo ntawe huri ubu uheruka kukigezaho ninde mu byavuba ahangaha ushobora kuba kiza usibye abo aro? Ni urwego rw'umuvunyi rurakizi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika bo baraje babaza abayobozi b'akarere ka Kamonyi, abayobozi barababwira bati natwe byaratuyobeye, umuturage wacu yararenganye. Icyo gihe bari basuye akarere, urwego rw'umuvunyi barangije barambwira bati iminsi itatu uzababonye, babonye ibyangombwa by'inzu yawe. Hari umuntu w'urwego rw'umuvunyi uri hano? Waba uri hano? Minisitiri Gatabazi n'abantu bashinzwe polisi ari uri hano? Iki kibazo ubu tugiye mu weekend, ariko mu cyumweru gitaha kubera ku wa mbere mu minsi itatu kizabe cyakemutse. Yarangiye? Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Hari umudamu hariya. Fidele uturuka mu murenge wa Kanjongo, akagari ka Kibogora. Mu mudugudu wa Nyenyeri. Ikibazo mfite, umuntu yahohoteye umwana wanjye aramusambanya, arangije amukubita ikintu hano arapfa,
mu byukuri okay ibyo byarabaye byagiye mu rubanza byagiye mu rubanza bimaze kugera mu rubanza buranire rusizi bari batatu hagaragara umwe abandi dosiye zirabura ndamutsinda tujya mu rukiko rw'ikirenga ndamutsinda ariko nyuma gatoya menye uko bagiye kugurisha imitungo nzavanamo indishyi nandikira meya wari Kamari bagiye kugira imitungo abo ngabo nandikira meya wari Kamari abandikira babwira ko iyo sambi itagurishwa urubanza rugikomeje tuburanye mu rukiko rw'ikirenga ndamutsinda mutsindira miliyoni 5 n'igice nyina uwanyiciye aca ruhinga nyuma ya sambi arayigurisha ayigurishije ngana umuhesha w'inyikomunga wandangiriza urubanza witwa Vesa w'irusizi arya amafaranga ntiyarurangize amaze kwanga kururangiza nibwo nagendaga ngana maji maji rambwira ngo nzarega uwaguze n'uwagurishije ndabarega mburi jambo mu rukiko ndajurangira usinze mburi jambo banca ibihumbi 600 ubu bigeze byagarukiye ahuko n'ibyanjye muri urwo rubanza banciye ibihumbi 600 ibyanjye barabigurishije n'umuryango wanjye turi guteragira ubwo bisharinde byagurishijwe n'umuhesha w'inkiko na kandi sagurisha ibyawate ngo nuko twaburanye mu rukiko bakancira ibihumbi 600 narabuze uwo muhesha w'inkiko ariho aracyari umuhesha w'inkiko aracyari umuhesha w'inkiko atuye aramukabuka wenda ari hano turi kumwe hano hano cyangwa nyakubahwa perezida wa repubulika banje kukuramutsa amahoro y'imana n'abane nawe yewe nitwa Mukamurara Tasiana nduwo mu karere mu murenge wa Bugarama akarere ka Rusizi umudugudu wa Gatebe akagari ka Nyange natashe mu Rwanda muri 1995 icyo gihe perezida yarahari ari mu Nyakabera mpabwa umurima isambu yo guhinga maze kuyihabwa igihe cyaje kugera hahinduka aho gutura ni mu Kabusunzu hahindutse aho gutura bahaciramo ibibanza abademobe bari basezerewe mu ngabo ariko jyewe umurimo wanjye ndawusigara noneho cyaje gukurikira babahaye ibyangombwa naho bademobe ariko ntibahatuye ahubwo haguzwe n'abakire babahaye ibyangombwa yengeye gusaba icyangombwa umuyobozi wari uhari yitwa Rukazamboga arakinyima ngo ni muri munagiri ubwo ndakomeza ndahahinga n'ubu ndicyahahinga habaye igihe kigeze kuri ikibazo cyawe ni icyo urashaka ndashaka icyangombwa nk'abandi ikibazo ufite ni ukutaba utarabonye icyangombwa cy'aho hantu uhinga cy'aho hantu mpinga ni icyo gusa mabaranye imyaka 20 n'umunani ejo bundi erega ni wawe narahageze narakwandikiye ikibazo cyawe cyumvikanye reka bagusubize uretse gato azakiguha vuba uzajye kuba bishinzwe akiguhe ubishinzwe ninde nzagendaho nyakubahwa perezida wa perezida ninde nzagendaho ubishinzwe reka tubihemeye ninde bakubwire mvuge ko rinde
meya wa Rusizi ari hano ndakubwira ko hari yabyumvise ko agiye